reception icyaha icyakabiri ahubwo abafumura bakoresha ivu kuvuga ngo soda na amata amata ntaza asaba umugeni fantanti zisaba umugeni batubwirize kureka ibyaha ibyaha tunadukora n'ibyinshi batubwirize kureka ibyaha naho biriya ntacakiremo n'umuco agira none n'izisingiza nka karyango mbe cyangwa se nindi hari indirimbo imwe wadusobanurira ngo abadukurikiye bumva amagambo yayo ko atarayibyaha ahubwo araya ari ibintu by'umuco ijwi ry'inanga n'iry'ibisabo inka zivumera mu mahindura ubwo se kurabona ari cyo bangije hari umuntu watutse Welcome. Twagiye kuba ikaze ku biganiro tubategura mu gitondo nimugoroba. Njye kuri Mike nitwa Kega 001 ni kuri Sultan Online TV. Tubahaye mwaramutse cyangwa se mwiriwe bikurikiranye naho muherereye. Mbahaye ikaze cyane mu biganiro mu byukuri muri 2022 aho turimo dutegura byinshi cyane tubategurira. Ni nacyo gihe cyiza cyo gukora subscribe kutarayikora kuko ibikorwa ari byinshi byiza dutegurira bene nyirakivuruga ari bo rubanda abavandimwe ababyeyi mu buryo butandukanye rero reka twibutse utarayikora ko ari igihe cyiza cyo kuyikora hanyuma dukore ibyiza tubikorere mu gihe cyiza kugira ngo tubishyikirize abeza nabo bunguke ibyiza nuko twese duhere ko tuba beza kuko turi beza nuko ndabashimiye cyane mfite umutumirwa hano nifuza ngo atwibwire atuganirire tunaganire dufite byinshi twaganira nka birengera kivuruga ariko reka atwibwire then tubone kuganira tuziranye murakoze tubanje kubasuhuza amazina nitwa Sibatware Pacifique Makire iwacu ni mina y'ibirundo ababyeyi ni Makire nyine kuko nari mbivuze nzo mu nzu y'abahazi mu bahiga yego hanyuma aho ntuye ubu ntuye Kampala niho ntuye n'umuryango wanjye yego okay urakoze cyane tubwiye ko uri uwo kwa Buhiga ubu noneho tukaba turi i Nairobi aha turakeka ko ari amahoro mwasize mu karere ka Kampala aho ni muri Uganda family ndetse no mu muryango mugari wa Nyamurenge turakeka ko ari amahoro hanyuma uri hano aha ntabwo twakubaza ngo ese waje kugira gute natwe birahagije kuba waza kuturamutsa reka noneho twiganirire ubushize nari muri show yari Ganda na sana niba niwaka koko amwe mu makarte zingibuka aha ahariho igitaramo cy'umuco mu byukuri uri umu organizer cyangwa se wafashe ya mbere kugira ngo bira bitaramo gitegurwe nge nk'umuntu wari uhari hakozwe ibintu bitandukanye Elisha Dai yakoze ibintu byiza by'umuco itsinda ribyina navuga indirimbo z'umuco nazo zakoze ikintu cyiza rwose kandi benshi tutamenyere nari ntaranabona ni timu nk'iri ibikora kuko twakuze kiriziya yaraje imaze gukuraho kirazira nanone bamwe bayitiranya n'umuco na ugenderamo nuko ariko nk'umwe mu organizer cyangwa se nk'umuntu ubuze indirimbo za gakondo turashaka ngo tuganirire aha n'ukuntu noneho nawe ntagukuze cyane ariko nanone ni gute umfishe muri wowe wumva noneho wafata umukingi wo kugarura umuco mu nzira imwe nk'iriya ngo twereke abana bavukiye imahanga bavukiye mu mayira ubwo twahungaga ariko mukaba nanone mugihunganye ya kiltire wa muco wa Kinyamurenge rero ko tukubonye reka tuganire ku byerekeranye na ziriya mbyino zisa n'iziswe ibyaha kuri bamwe ariko ukaba ukizikora ndetse ukaba ufite na timu ikindi ni niki cagupushinze cyane kugira ngo ube wahagara muri uwo mukingo kugira ngo twoye guta umuco kuko abataye umuco ona buri ababarangiye urakoze cyane nongeye kukwishimira narakubonye mwataramye iwacu mwaraje mu gitaramo twateguye nzi ukuriye mwagize neza twarabishimiye ikindi ndaza kufata umwanya mutoya ariko nganire ndatsa ku ntego mbwira n'abadukurikira bose burya umuntu azabanza akikunda mbere y'uko akunda abandi kwa kundi batubwira nti ukunda Imana udakunda abantu
nkubuga ngo natwe kugira ngo dukunde imico y'abandi nuko tubanza gukunda imico yacu twebwe ubwacu twenyine ikindi bazavuga ngo agahugu katagira ubwoko karazima nuko ngo ubwoko bwacu burya ubwoko bw'umuntu bugizwe burangwa n'ibintu bibiri gusa n'ururimi kuvuga nico cya mbere icya kabiri kiranga ubwoko n'imbyino zabo buryo imbyino ni kashi y'ubwoko hanyuma amakanisa amaze kuza ndatekereza batubwiye ivanjiri abatwigishije ivanjiri abatubwirije baritiranije abatubwirije kureka imico yacu ariko batubwira gufata imico yabo muribuka ko babwiraga abantu ngo kurya umuntu natarya inkoko tabatizwa kandi kutarya inkoko si icyaha gusa nubwo iwacu hari hakiri empe hari ahantu hari igiturage cyane ariko ibo kugira ngo babemeze ko ku mukristo ari ukurya inkoko kwari ukugira ngo basangire bareke kuba nena byakoreshwaga no kwanga kurya inkoko cyangwa no gusangira nawe babonaga ko babanena icyo ni kimwe ariko noneho nakiriya birasa tuzina buriya igisirimba ntabwo ari umuco wacu uzareba abandi abanyarwanda uzarebe no abarundi abagande bose abenshi bazabahimba indirimbo z'Imana bakazihimba mu muco wawo imbyino zabo bakoresha mu mbyino nyine z'imico za culture bakayikoresha no bagahimba indirimbo z'Imana zisinge z'Imana zivuga Imana ariko bakayihimba mu rurimi rwa mu mbyino zabo ariko twebwe abanyamurenge turareka bamaze kutubwira ubutumwa batubwira ko kubyina imbyino yacu ari icyaha kandi twakagombye gusimbuka ibyari bibi byari bihari byinshi twari kureka ibibi ibyiza tukabigumana tukabikora kugeza igihe nyine ubwoko bwacu bakomeza kwaho ikindi cya kabiri nshaka kuvugaho burya ubwoko bwacu dufite ikibazo gikomeye cyane aho nagiye mba mpereye uvira niho nize imyaka myinshi nkomereza n'ahandi dufite ikibazo cy'ururimi ururimi rwacu tukumva turi kumwe turi mu mahanga tukumva twahisha abo turi bo kandi ntabwo ari ngombwa buryo Imana ije kurema umuntu yamuremye umufiteho umugambi kandi ikakurema mu bwoko bwawe ikakuremera n'ururimi uzavu kuvuga ururimi usanga ababyeyi baha bavuga noneho ugasanga aho abantu bari iwabo mu rugo ko barabwira abana kuvuga ururimi rutarugwa afet nimba turi muri Uganda ugasanga no mu nzu mwanje ko ndabwira abana ikigande kandi umwana ntagira atamenye ikigande ntagira atamenye icyongereza ababyeyi bose bagomba kugira uruhare mu gukangurira abana ko bazajya baganira ururimi rwabo mu nzu birinde kuzoza baganiriza abana ururimi rw'amahanga afet nibyo dushaka kurwanya kusukwirwanya kwa mutere n'ukugira ngo dukomeze nubwo turi mu bihe bibi bikomeye cyane twadusimbuka ibihe bikomeye ariko nibyo navyo tugomba kubizirikana umuco wacu ibyiza tubikomeze ibibi tubireke ibyo bakoraga baterekera titwaje guterekera ariko imbyino zacu tuzereka amahanga tubereke ko duhari twerekane ko imbyino zacu zitandukanye neza abanyarwanda benshi baratwitiranya n'abanyarwanda kandi turi abanyarwanda batwitiranya n'abarundi turi abarundi kenshi usanga n'iryo zina bari dutsindira atari iryacu hakahubwo babona uko abanyarwanda bazaririmba bakaba bangu nzashimira Imana nzayisingiza simumva ko baba bavuga ariko ugasaba ko barategamo ko ukora byina imbyino yawe ya Kinyarwanda natwe tugomba kuzaduhimba indirimbo zacu z'Imana tukazihimba tukabyina mu mbyino yacu ya Kinyamurenge tugahimba n'izindi ndirimbo sanswe afete nico ngico ni ukugira ngo duharanire kugira ngo ubwoko bwacu ntibukazime umuco wacu ukomeze ubeho amahanga azaza dutandukanya nandi n'ibindi bihugu cyangwa se nandi moko murakoze cyane mwabaza ibindi mwashaka okay urakoze cyane ariko reka mfite mbaza ubu turi mu bihe navuga abantu bage basobanukirwa ngo dusobanukirwe tugeze imahanga haza n'indi mico ubu dufite ingingo ivuga ko reception cyangwa se kwa kwakira abageni dusigaye tugira nyuma y'imihango yo gushingira ko kiri atari Kinyamurenge ati ndago cahozeho bamwe bakavuga ati twagiraga gukoshanya
ati birase byacu nibyo twakuye hano hakurya no mu mahanga twagiye tunyura noneho nyuma baza kugaruka ikindi gitekerezo kivuga ko reception ari caha ati ni ibintu kavyare ivugwa hagenda hagaragaramwo ikinyoma cane soko kurundi yasize avuze ariko mukavuga ko yasize avuze ati mukagenda ndetse muvuga mukiti soda mukayita inzoga ati kandi turakijijwe ndakeka ko bene nyakivuruga hafi ya bose bakiriye agakiza nuko bityo ibintu by'umuco bisa n'ibihindutse icaha nkamwe mufite navuga muhagaraze muri uwo mukingi mukaba ndetse mukivyina za ndirimbo ya mzambino ziwacu z'umuco halisi nyirizina ese muri societe mufatwa mute ntimufatwa nk'abapagani ntimufatwa nk'abasinzi ari Uganda ese nabandi babategere cyangwa se babonye ibyo murimo babafata gute kuko kuri ubu ngubu ni ibintu bitumvikana kuba ziriya mbyino zikibaho ngo niza basogokuruza baterekera bakora n'ibindi ya urakoze cyane ntangira nsubiza ukantu kanyuma nze gukomereza kuri reception warovuze nukuvuga ngo kuzina abenshi ni nayo mpamvu bakomeje kubigisha babaca n'imbyino yacu bo babyinaga cyane ico gihe baratoreraga barabaga w'imfura bakaganira bakicara bagasangira bakagabirana ariko kenshi bagabirana babyinaga ruko banyoye ico gikera kuko urabizi ko mu kwemera abantu bagiye bari ibintu byinshi ariko imbyino ubwayo si cyaha ririye torero dufite y'umuco twebwe n'ubu ntawoja kubyina yanyoye ntibishoboka kandi bidasobanura kuko hatari mu banywa birashoboka ko baba bari munsi cyangwa bose batanywa kandi kumwe umuntu ni kugita ciwe ariko nabwo tugomba kuja gupresenta twabyinye kuberako nimbara barabikoraga ari abasinzi twebwe ntabwo tugomba kubikora turi abasinzi ni umuco atugomba kugumana kunywa mu nsengero nabo baranywa bakisha aho pastor nti baza bakishijwe baza babona abantu nyuma ariko nti bazi imitima yabo nta pastor wo kugira ngo ragwamirize jana ku jana ko uri yari umukristo ni umukristo uwe justement ariko umutima ntamuzi iyo ureba hano hanze ibyaha bikogwa n'abantu bamwe mu ngoko bwacu ibyaha ni byinshi bikogwa ariko ntibisobanura kuko ari ukuvuga ngo ni umuco ingaruke ku cya reception burya mbo ntekereza ko tugifite ikibazo kinini turacyafite inzira ndende yo kumvisa abantu ariko reception ntabwo ari icyaha reception ni ibirori en fait iyo umuntu yakoze ubukwe bazabanga umuntu agira iminsi mikuru itatu kandi muri iyo itatu azabona umwe nubwo ngo umuntu uko yabitegura ibirori na umuco na uzukura urayevoluwa iyo hari cyo muhindura umuco cheese navuze ikibi ko twakireka kandi bibi byose byo mu muco byabayeho si twovuga ngo byose wenda twobereka kandi tubizi byose ariko ibyiza navuze sinzi ko twobikora nko tubyifuza n'intambwe twatangiye ariko reception se cyaha icya kabiri ahubwo abafomora bakoresha ivu kuvuga ngo soda na mata amata ntaza saba umugeni fanta ntizi saba umugeni aya na mata ni soda inzoga mu muco wa umutobe inzoga mu muco wacu ni saba umugeni reception nta kibazo igiramo na magambo bakoresha ubwoko bwose bugira umufomoro wawo kandi tugomba kubigumana batureke batubwirize kureka ibyaha tunadukora n'ibyinshi batubwirize kureka ibyaha naho biriya ntacakirimo ni umuco kandi tugomba kugumana wenda imifomoro bariya bakoresha terime z'imifomoro nyirizina tugomba kwiga umufomoro wacu ukuntu wari umeze ariko bariya bavuga ngo soda ngo amata umutobe sinemezanywa nabo kuko inzoga nisaba umugeni urakoze okay reka mpite nsa ntugize nk'ikibazo nakwibariza aha nubwo hari abataza umuco bakoze kirezi imaze gusa n'iyidukuyeho hari abantu bumva ngo indirimbo z'umuco bakagira none n'izisingiza nka karyango mbe cyangwa se n'indi hari indirimbo imwe wadusobanurira ngo abadukurikiye bumva amagambo yayo ko ataraye ibyaha ahubwo araya ari ibintu by'umuco mbo hari indirimbo mbo wambaza iyo nakubwira bakoreshaga amaterime menshi sinibuka iyo ushaka kumbwira ijwi ry'inanga n'iry'ibisabo inka zivumera mu mahindura
ubwo se kurabona ari cyo bangije hari umuntu batutse imana ijwi ry'inanga n'igi bisabo inkante tuze tunze zivumera zitashe guhindura no gutaha mu rugo aho ngaho hari cyagihari tacagihari gusa impamvu burya si twe twenyine no mu moko yandi duhujije navuga morphology nawo gutaka inkabaza bazazitaka cyane kandi kuvuga ikintu cyiza niko kuganira bisanzwe ukavuga ikintu wabonye ari cyiza inka gutaka inka mu banyamurenge uzi kuko ari bwo buzima bwacu nubwo bunyine byahindutse ariko kuvuga ngo inka ijwi ry'inanga n'ibisabo ibisabo twabikoreshaga babicundiragamo amata twabikagamo amata n'inka inanga bazikoraga baha bacuranga n'ubu nyine ntarayishakishije uzo ndangira heri nubwo yo bigura amafaranga yose agura ntuyishakisha nkayigura yego cyane rwose okay ubu turi muri generation isa ni digital ahita kicita ku bintu zaje hashize ariko nanone kubaza ubwenge batera imbere ariko ntibasige inyuma umuco wabo kuko umuco ni ubagira abo bari bo ubu dufite abantu benshi ugasanga mu miryango yose igize ikinyamurenge ugasanga bakodesha umufomozi bagakodesha MC kandi nimba ari gasita mbabarire kwitiza gasita cyangwa se kega yabyaye imfura nyinshi kandi izo mfura biteye isoni kuba aho baharimo abagabo barenga 200 batazi kuvuga mu mvugo yabo y'umuco batazi gukora ikiganiro cy'umuco biteye isoni rwose aha navuga muri kino kinyarwanda n'imvuze gisa n'icya digital kuba dufite abantu ugasanga azi Rick Warren ni umugenzi n'ibindi bitabo byose bishoboka ari kugasanga ntazi guterura umufomoro usaba umugeni cyangwa umufomoro gushima igihe yagabiwe ntazi gukurikira umwana ntazi gusaba umugeni ibyo kuri wewe navuga nk'umuntu uri sensitive nk'umuntu navuga utihanganira kureka iby'umuco kuri wewe ubibona gute ni niki twakora nkawe nko navuga usa n'ukurikirana hafi kugira ngo generation dufite abasore abagabo no tugere mu rugero rwo gutishura umufomozi tube twabyikorera twenyine mbese umuco ucengere muri twe nk'uko byahoze ubona ariko cyakorwa mbo aho ngaho ikibazo si ukwishura umufomozi ahubwo ikibazo ikibazo nuko dushaka ku muco wacu ubuzima nimba ndafasha umwanya wo kugira ngo nkurikirane menye umufomoro uko bawutondekanya ngiye gusaba umugeni kaje gusaba umuntu ngo naje kunsabira umugeni kandi ngiye bakavuga ngo umufomoro nicaha ngaga kurya jambo wavuze ariko naje gushingira mpamvu wa umufomoro nicaha naje gushingira nkaje gushaka umuntu umufomore dizo nimba ari pastor uponga ngo biriya ngo nica igihe cyose bazaja gusaba umugeni wiwe azitiza uzofomo nubwo ngo igihe cyose ndatekereza ko urubyiruko ruhari bunyine tuzafatane mu maboko n'abakurambere cyane abasaza biwacu bambabarire bankurikirana sivuga ko batari barize ariko abize mbere bacu nibo bakagombye gukomeza umuco wacu ariko kukomeza twagiye twibaza cyane muri pastoral abanyamurenge kandi ugasanga wenda iyo vocation twese tuyifite uwo muhamagaro tuwufite ugasanga wenda kubera kuri umuntu runaka ufite bene wanyu runaka urafungura ubona abakristo benshi ariko wari ufite uwundi muhamagaro w'icyo wakagombye gukora idini ririhagije n'umuco ni ukwayo tacomara ikindi idini ntigomara umuco ntiwomara idini umuco ugomba gukora ibyawo idini rigakora ibyacyo yego kandi tugabifashwamo burya njewe mvuga mu batumye cyane muramba bari abankurikirana mvuga mu batumye cyane umuco wacu usigara inyuma utakara na abapasiteri nibo bageze mu ruhare kuko nkaho abantu twari dufite bakomeye abapasiteri baravugaga ari kijana na ba shefu abo twitaga ngo ni ba gapita bande baravugaga bafite ijambo rikomeye abapasiteri noneho kubera aribo bagifite abantu benshi abakristo bababwira ko kinari icaha kandi atari icaha bakagikomeza bakanagitinya ariko uzareba ubu nyine aho tugeze abantu ntibagitinye icaha ntibagitinya n'abababwira basigaye banga bababwira ukuri ahubwo bagakunda bababwira mu mafoto ariko umuco rwose twawuhagurutsemo
tudufite kuzasubira nyuma imana izadufashe turanabisengera cyane imana izadufashe dufatane mu maboko tuzamura umuco wacu igihe n'imana izaduhana igihugu kuko tuzifuza tuzoba dufite umuco wacu kandi turabyifuza imana izokiduheza turabizi turabyizeye malgré ibyo twaducamo byose. Okay, tukiraho ngaho uvuze ko pastoro cyane ba contribute kugira ngo umuco userushize imbaraga nika nkibarize. Umuhara abantu bavuga ati pastoro ntiyakagombye gufomora yarahamagawe ntagakiru w'imico kuko nabo Yesu yagiye ahamagara ngo baziritse amato barabita byose baramukurikira bakavuga ati twarabitaye turamukurikira ntitukiraho imiryango. Ari ugasanga hari aba pastoro bamwe bitageze ico bibabwiye yego hari abataba muri reception hakaba n'abadafomora. Kuri we umupastoro fomora. Hari cyo bikubwiye nk'umuntu navuga wifuza ko umuco ugaruka nk'uko wahoze. Mbo ntabwo nzi bya bibiriya cyane ariko nza numva bavuga ngo Yesu ntabwo yaje gukuraho amategeko yaje kuyakomeza. Bivuga ko abayuda bari bafite umuco wawe. Kandi Yesu nimba yaraje gukomeza ayo mategeko y'abayuda cyangwa yaraje gukomeza sinumva ko mbo aho ngaho ntabumenyi mbufite ngo mbeshe abahabankurikira bose ariko kurinje ndavuga ku giti cyanje ku bitekerezo byanjye umupasteri ufomora nta kibazo parce que n'umuco ni wewe uwuriwe kiwo kwangu uwuriwe ni nk'uwihisha ngo sinovuga ikinyamurenge sindi umunyamurenge n'uwihisha ageze ahantu ngo njewe sinze nkunda ko bamenye ko ndi umunyamurenge sinze nkunda ko ngaragara buriya abantu batekereje barebye ibihe turaduhuraho nabyo bagatekereza riya zina bise ngo bakavuga ngo nibatwirwaneho bariya batekereje cyane riya zina n'izina rikomeye kubera ibihe duhura nabyo bande bigwanaho uribaza ni bande bigwanaho iyo ubajije amahanga akavuga ngo abo bigwanaho ni bande abanyamurenge kuko baratereranywe aho noneho njewe utari no muri abo ngabo ngo turi kumwe n'abatabaye hari ico turicaranye nanje ko ndakora nk'izo noneho no nahondi aho kugira ngo bumve mfite n'imbaraga ndabashigikiye nkihisha kihisha kugira ngo simboneke ko ndi umunyamurenge ariko byose mu by'ukuri umuco wacu tugomba kukunda niko kwikunda niko gukunda uwuriwe murakoze tukakomeza ikiganiro. Nuko urakoze cyane reka duse n'abatanga buriya abubwira wumva ngo ntavunika ariko duse nk'abatanze inama wakoze kubana abana bari mu Bugande bazi ikigande kurusha ikinyamurenge abari muri Kenya nabo bazi igiswahili kuruta ikinyamurenge abari Uvira bazi igiswahili kuruta ikinyamurenge abari mu Rwanda nabo bazi ikinyarwanda kuruta ikinyamurenge nabari US hanze hose bazi icongereza cyane kuruta ikinyamurenge no mu mazina twagiye dukuraho amazina ntitwigira basibomana bande amazina menshi ba navuga amazina y'iwacu ntakiriho ni ihe nama waha ababyeyi bagenzi bawe muri young generation bano bana batoya kugira ngo bakore bazi abaribo kuko biratangaje ababyeyi baganira ikinyamurenge baje kuvugisha umwana bakavuga ururimi rwaho bari ni ihe nama wabagendera cyane kimwe kigira kabiri kubasore cyangwa se urubyiruko ni ihe nama wabagendera kugira ngo ba umwe mukingi bafata kugira ngo turebe ko twagarura culture twagarura umuco wacu noneho tukazagerageza tudahera gukodesha umufomozi kwa zisigara wakwiganira kuko ni ibiganiro bya kinyamurenge wowe nyine ukabyikorera kuko tubakodesha ariko twabuze tutabizi kandi twakomeje kutabiha nk'agaciro ni nk'iyo nama watanga muri izo ngeri zombi hanyuma naho ibindi byo nakagaruka nanone tuzakomeza tuganire. Ntaratanga inama umuco ntabwo ari ugufomora gusa umuco ntabwo ari ukubyina ziriya mbyino tubyina oya umuco tuzabigarukaho nitubona umwanya muzashaka umwanya tuganire ku mavaler cyangwa se indangagaciro z'umuco z'abanyamurenge tuzabiganiraho dufite umwanya nimushaka ndacari hano tuzaganira ariko icyo nabwira abagenzi banje turi muri generation n'abari imbere yacu icyo ubunyine twakora twese dufatikanye abari Uvira abari Bukavu ndavuga bari mu gihugu
n'abari hanze y'igihugu za Uganda hano Kenya ahariho hose tugerageze ibishoboka byose ababyeyi batangiye kuzara n'ababyeyi bari kumwe n'abana mu rugo njewe abana banje bazi nibatoya pe bazi kwibwirana kinyamurenge kandi cyane narababwiye ngo sinkumve umwana uzavuga ururimi rutari urwacu mu nzu bazuza n'abana biadapta hanze bazaba bamenya imvugo ariko ndababwira ngo mu nzu tuzoza tuvuga kinyamurenge gusa cyonyine sinkumva umwana na ubwo mvuza abana na mama wabo nda na nyina ndamubwira kuko abana bagomba atagomba kubavugisha urundi rurimi twese mu nzu ariko nasaba bagenzi banje nabo kubagira uwo muco abana bazuza bakura bazurimi rwa haruwambwiye dore kuganira ambwira ngo ngo umwana we ngo yavuze kinyamurenge ngo azayamaseka ngo azayamasa nkaho yari ikintu yavuze ikitavugwa ndamubwira ngo nimwe mugira uruhare umwana agomba kumenya ururimi kandi ururimi ababyeyi bavuga umwana ararufata umusanga kangushimire tuzafata umwanya mwiza uhagije twibutsanye navuga twibukanye twese ibyerekeranye by'indangagaciro za kinyamurenge n'ico twakora ariko buri wese kuri yagira uruhare mu mwanya we nabo babyeyi dufite uruhare mu kutabitoza abana kandi no iyo twihisha ubwo umwana zihisha kabiri noneho iwe nta nahruzi ariko reka tugushimire tuzongera tugaruke dufata umwanya mwiza tuganire ndetse n'abandi bazadutuma muri comments ndetse n'abandi bazashaka kunganira n'abazashaka kugutera navuga courage nanone tuzagaruka mu kivuka iri hano turagushimiye cyane reka udusezere navuga muri kino kiganiro kijambo kuri ku mutima hanyuma tugane ku musozo naho ubundi batuzagaruka basezera harakabaho abanyamurenge dukunde ubwoko niko kwikunda twikunde kimwe n'abandi bikunda nshimira n'abanyamakuru cyane mbunyine media yacu kirazamuka kandi kuzamuka irafasha n'amahanga kugira ngo bazuzabona nibi tuvuga rwose ndabashimiye ikindi nishimira hano muri Kenya hari byo mwagiye muteraho imbere nubwenge twagiye mahanga kwiga ubwenge hariho nabagaragaza bagerageza kugaragaza imico yacu mu bundi buryo ntabwo ari ukuvuga ngo biriya baba hari n'igihe bakoramo utuntu kijambo wenda ritari ryiza ariko buriya baba habibutsa abantu uyibareba bahita bakurura ishusho courage ndabashimiye kandi abadukurikirana bose mu by'ukuri tugerageza twese dufatane mu maboko tuzagere icyo tugera ku koko bwacu murakoze Imana ibahe umugisha urakoze cyane n'abadukurikirana turabashimiye kuko aruvuze harakabaho umunyamurenge baragatunga ipenda batunga igaju nizayo reka ngushimire nk'imfura nziza naho ubutaha thank you.